rero ko ibyifuzo byanyu ari nk'itegeko kuri njye maze iminsi y'umubwira wazatubwiye body spray zihumura neza kandi zigura amafaranga makeya. Iyi video ni iyawe wansa iyawe ushaka guhumura neza kandi ku mafaranga yawe makeya. Ngo ayikaze rero funga video zanyu bwa mbere niba uri mushyashya hano ngiye nitwa Cyusa Educe nkanguha ikaze umuryango umugari wawe ashaka kwambara neza gusa neza ndetse no guhiga amafaranga guys. No guhiga amafaranga rero nkanguha ikaze nkamushishikariza gukora subscribe warangiza ugakanda kuri ako kazajya kari ku ruhande kugira ngo igihe cyose na upload inzozi uzajya ubona aka notification. Ikindi guys ndashimira wowe ugiye gukora subscribe aka kanya nawe wayikoze Imana yo mu ijuru mwese ibamere umugisha. Uyu munsi rero nifuje ko tuganira kuri body spray z'amafaranga makeya kandi zihumura neza. Zihumura neza pe, zihumura neza. Iyi ni pariti ya mbere tuzakorana na pariti ya kabiri. Pariti ya mbere tugiye kuvugamo body spray eshanu zihumura neza kandi zigura amafaranga makeya. Ndaje rero tuzivuge. Guys, mu mibereho yacu ya buri munsi uko tugenda aho twirirwa aho turara umusirimu wese agomba kuba ahumura. Ugomba kwambaye neza, ugomba kuba usa neza, ugomba kuburara ahantu hasa neza, ikindi ukarenzaho guhumura. Iyo umuntu yambara neza akanahumura mana yanjye na n'ahandi haba ntabwo mana mva mbuzi ukuntu mbivuga umuntu yasa neza yambara neza anahumura aba ari umusirimu sinzi wo ku rwego rwo hejuru pe wo ku rwego rwo hejuru. Ibaza ariko usa neza wambara neza urahumura urarana ahantu heza mva ubwo buzima ubayemo kandi ku mafaranga yawe make. Niyo mpamvu rero hari abantu bambwiye se kutubwira kwambara neza kutubwira kuba ahantu heza kuki utatubwira guhumura ko dukunda abantu bahumura ko njye nkunda kwiyumva mpumura. Rero gosti video ni yanyu ye umuntu ushaka guhumura neza kandi ku mafaranga yawe makeya. Body spray ya mbere merawo ni Nivea. Iriya Nivea irimo hari Nivea ipfundishije umufuniko w'umweru, hari Nivea ipfundishije umufuniko w'ubururu. Nivea rero ni body spray nziza ihumura kandi ndakeka ko itarengeje amafaranga 6,670. Urumva ko rero kandi imara igihe pe, imara umwanya munini cyane ikaguhumuramo kandi ntabwo igiva mu mwenda. Body spray ya kabiri ni Sweet Love. Sweet Love iri mu moko menshi ariko ihumura, ihumura njyewe nzi niriya ifite agacu iri ya pink ifite hari akapapuro kanditse imbere ngo Sweet Love kari agapapuro ka pink. Ndaza kubashyiraho amafoto muze kureba ariko Sweet Love nayo iri mu body spray ahumura neza kandi atajya ava mu myenda. Ni nziza cyane Sweet Love igeze ku mafaranga 2,700 niba atari 5,000 kandi umva urayiteruka ruba urayiteruka ruba yose ko njye nayiguze nkayiterana n'umugabo twayibaranye hafi amezi 6 cyangwa 7 urumva ko nta gihumbi kiba kirimo buri kwezi umukoresha igihumbi. Wayishaka waba woga parufe waba woga body spray waba utayoga ariko irahumura pe Sweet Love irahumura. Body spray ya gatatu ni Dove. Dove turi mu moko menshi, hari agafite umufuniko wa orange, hari agafite umufuniko wa pink, hari agafite umufuniko wa move, hari agafite umufuniko w'umukara. Urumva ko iri mu moko menshi, uramutse uyikeneye urumva Dove ihumurira neza waziyagenda ukazitestinga zose yaba iyo orange, pink n'umweru ukumva smells yazo noneho nawe ugahitamo bitewe n'ukuntu ukunda. Ariko Dove nayo ihumura neza akantu gacicitse mu kuntu umva kugenda ukitera ikintu kiho gipika ku buryo n'umuntu uri ku muhanda uzajya uca haryamye hehe azajya yumva ko utambutse ntabwo ari ibintu by'ibisirimu. Akantu gatuje ku buryo umuntu akwegera kumva uri guhumuramo umva akajya kwikururaho agira gushyi kugira ngo akomeze yumve ukuntu uhumura. Rero ibwo nibwo busirimu kwitera ikintu gipika gisakuza cyane mu hafi umuntu tuma umuntu akwegera agenda ko akwerekeza hama amazuru yiwe yumva ukuntu uhumura. Kandi guys nimba umuntu ahumura nimba umuntu yambaye neza jya ubimubwira wigendere.
yowe mubwira yigende wigendere nimba umuntu kuri status yawe postinze agafoto ukabona yambaye neza kukita mugango wambaye neza ni ariko ugasanga umuntu arebwa n'abantu 300 ari abantu 100 n'abambwiye ko yambaye neza ahane mwamwagiye he gose twige kuwa nimba umuntu aguciye aho umubwiye ati uraho umuraneza nimba umuntu aguciye yambaye neza mugete wambaye neza ibyo biga bituma n'umuntu arushaho kwigirira ikizere yongera confidence yongera kuzamuka rero iyi body spray ya Dove ni nziza cyane irahumura ndi body spray nagerageje izo zose nagiye nzigerageza ndi body spray nagerageje nziza ihumura neza ni Diabody. Diabody nayo iri mu moko menshi iri mu mabara agiye atandukanye harimo pink harimo blessed harimo icyatsi harimo orange ndumva ari izo ngizo ako ngiye yo nagerageje ni iyi ngiyi ya blessed ya iri mu gicupa gisa na blessed ni nziza umva ntiyiva mu mwenda Diabody ntiyiva mu mwenda pe ntiyiva mu mwenda kandi uri umuntu umwe ushaka kuyitera hafi umwaka wose itarashira kuko ufata umwenda ukayiteramo ntigishiramo urumva ko rero Diabody ngiye nyiheruka igura 5000 waba baguhenze 5000 waba wagiye ku kiranguzi 4000 ahandi 4500 umva ko the body spray bitera hafi umwaka ntagaba ari igihombo pe urumva ko rero Diabody nayo ni nziza iri mu moko agiye atandukanye iyo mvuze amoko ubwo ni mu mabara agiye atandukanye wowe uragenda ukumva irushijeho kukuhumurira ariko njyewe nagerageje iri mu gicupa cya blessed niyo yamumure neza niri mu gicupa cya pink nayo ihumura neza urumva ko rero umva iyo wambaye neza ugasa neza ukaba ufite uruhu rwiza ufite inzara ziciye atari nk'izi zawe usa neza mu mutwe urara ahantu heza ukanahumura mana yanjye wumva ijana ari ibyawe sinzi abantu badakunda guhuma ubundi buri gitsina gore cyose buri mukobwa cyangwa buri mudamu yakagombye gutunga body spray eda cyangwa deodorant cyangwa parufe ibyo bintu mu bitatu ariko uri umukobwa uri umudamu na kintu kimwe witera upfa gukubitamo umwenda ukata wisohokera kandi ngo uri umusirimu hari abantu barwara amasinezite ndabyumva bitera amaparufe abakitsamura iko hari uduparufe tuba dutuje witera ntugire ikintu na kimwe wisohoka mu nzu udafite body spray cyangwa deodorant cyangwa parufe amafaranga 5000 koko cyangwa 6000 byakubuza guhumura neza mu by'ukuri kugira ngo nawe ujye mu bantu b'abasirimu bumva uhumura neza uzi uhuye n'umuntu uhumura neza uba wumva nawe ubwawe watu uhumura neza rero izo ni body spray enye mashije kwabwira indi body spray ya gatanu ndi kwitera muri iyi minsi ni yitwa ngo Scandal ya Nsongo Belle Serine Women ni so nice ni nziza cyane nayo ihumura nyine ihumura bituje mu kuntu ariko umva y'umuntu akwegereye uba wumva ibaze ko kugira ngo nyigure nicanye n'umuntu muri bisi nkumva ari guhumuramo gake ariko biri kuza mu mazuru yanjye mo gake ndamubaza umbabaje umbwije ukuri ngira nzi ko ari parufe umbwije ukuri iyo parufe yitwa ngo iki ahangaha ntabwo ari parufe ni body spray umuntu aguza amafaranga 8500 yitwa Scandal arambwiye ati ntatse wampaye ifoto yayo ntajya kuyihiga mana yanjye numva ndayikunda ntabwo mushaka kubyumva iyi body spray ndayikunda ntabwo mushaka kubyumva yitwa Scandal Belle Serine Women ndaza gushyiraho ifoto yayo aho ngaho muraza kuyibona ni nziza ubu ni igice cya iki ni igice cya mbere nzavuga n'izindi body spray zihumura neza kandi zitajya zipfa kuva mu myenda kandi zigura amafaranga makeya guys aha niho nifuje ko tugarukira iyi ni parite ya mbere parite ya kabiri nayo izaza reka twakubwira ko dukora videwo za buri munsi two kujya dukora videwo z'iminota myinshi cyane
ugiye ubonye umwanya ugiye uhitwicisha amaso kandi like comment wite ugende utegeze video yose ya byiza kandi umpeje gushinga abantu akomeje kunshyigikira bama like bama comment basharinga video zanyu nuko Imana yamije bamera umugisha ikindi muze mbambika imyenda ku mafaranga yanyu make ya kandi mwambaye neza kandi mwambaye imiterere yanyu ikindi mwambaye amabara ajyanye uwo niwe mwihariko wanjye kuko ndakureba ko wabyumva ambara uyu mwenda kandi ndabizi kuri kwera kandi koko wawambaye ukabona urakomereye ushaka kumbwira ati savinga nimero yanjye kugira ngo nyemere status zawe ushaka kunyandikira kuri iyo nimero iba kuri WhatsApp cyangwa ukampamagara guys muri mu mujyi wa Kigali imbere ya TDM ni muri Tropical Plaza ikindi umuntu taramfollowinga kuri Instagram yanjye cyusa Educe yarahombye rwose niho biri kubera muri iyi minsi niho biri kubera gen flowing ibyo kandi naho kuri like mu comment ikindi mwige kubwira abantu ibintu nimba ubonye umuntu yambaye neza ari gumana neza bimubwire bimubwire pe ngiye kuri status zanjye benshi murabize mu nkurikirana mfite nimero zanyu njya nkunda gushyiraho agatima ku ifoto yanyu benshi za agatima rero ku ifoto yawe tumenya ko wambaye neza pe kuko nkunda umuntu usa neza nkunda umuntu wambara neza guys rero muze mbambike pe kandi mukomeze msharinge video zanjye mu likinge nimba ari video yanjye yagufashije mbere yuko irangira mfashe ukande kuri like ume comment kuko nanjye bafasha bituma video zanjye zigera ku bantu benshi kandi zikarebwa cyane kandi mujye muri ya video yose muyirangize rero mureke tuzahore video itaha iyi yari parti ya mbere ya body spray zimura neza kandi ku mafaranga yacu makeya tuzavuga ne parti ya tuzahore no kuri parti ya kabiri ya body spray zihumura neza kandi ku mafaranga makeya ndabakunda cyane mureke tuzahore muri video itaha bye.